Wa gatanu Kigali hategekanijwe cyamunare kugurisha hoteli y'umuryango Assinapol Rwigara Sentare nkuru y'ubucuruzi yemeje ko iyo nzu igurishwa kubera umwenda uvugwa ko uwo muryango ufitiye banki yitwa Cogebanque. Umuryango wa Rwigara uvuga ko atamwenda ufitiye iyo banki kandi ko bifitiye ibyemezo bigaragara. Urubanza gukunguruza rusaba ihagarikwa ry'iyo cyamunara rwari rutegekanijwe ejo ku munsi wa kane wimuriwe ku wa mbere, ariko cyamunara iraba kuri uyu wa gatanu. Adeline Mukangemanyi Rwigara yabwiye umumenyeshamakuru Venuste Nshimiyimana ko batangajwe n'iyo ngingo. Twabyakiriye nabi, byatubabaje cyane, ntabwo twabyumvise, ntabwo byumvikana. Niki kitumvikana muri ibyo? Ikitumvikana nuko urubanza barwimuye cyangwa se nuko inzu iri bugurishwe kandi ubujurire butumviswe. Nuko inzu iri bugurishwe kandi ubujurire butumviswe kandi twarajuriye mu gihe gikwiriye. Hari impamvu mwahawe n'ababishinzwe? Navuganye na wisi ejo mubwira yuko nari maze kumenya, ariko ari mu magambo, ntitwigeze tubimenyeshwa, ntitwandikiwe, ndetse navuka nawe ngo ntiyabimenyeshejwe, niwe wakurikiranye. Mvuganye na wisi ambwira ko cyamunari hari, maze kumubwira yuko urubanza rwacu rwimuwe rwahizwe mu cyumweru gitaha, arambwira atari ko tuzagurisha. Ndumirwa uyu munsi ngerageza kujya ku rukiko, jye n'umwana n'umuhungu wanjye twagiye ku rukiko tujya kureba, navuka yari ahari, hari urundi rubanza yaburanaga uwo wacu, atubwira yuko nta handi afite kubaza ngo bikemurwa n'inkiko, kandi babishyize ku wa mbere nawe atabimenyeshejwe kundi. Mbese ntacyo nabona mvuga pe. Abo bacamanza babyemeje ntabwo bagaragara, nta muntu ushobora kubabona ngo ababaze ibisobanuro byerekeranye n'icyemezo bafashe. Awe kuko wisi yari yambwiye yuko uwakemura iki kibazo ari umucamanza, ko ari ubucamanza bufite ubujurire, ariko twavuganye na voka atubwira ko na ubwe umucamanza urufite atamuzi, yuko nta hantu afite kubaza na hamwe, yahagera nawe aba yabajije, nta muntu n'umwe dufite kubaza, ngo ni ugutegereza uwa mbere, kandi kuza cyamunara ejo bizakorwa. None se madame Adeline Rwigara, magingo aya nk'uko ubivuga wabuze umucamanza witabaza, ariko se urakizera ko ubutabera mu Rwanda bushobora gukorwa ukarenganurwa? Birashoboka, Monsieur Nshimiyimana, birashoboka kuko ubucamanza kame mu burakora, birashoboka yabikoze mu mucyo mukuri babishatse, twarenganurwa rwose, kuko tugomba kurenganurwa, genda byizeye, kuko nta cyaha dufite. Ese ubundi kugurishwa kw'iyi hoteli biravugwa ko bijyanye n'umwenda mufitiye Cogebanque? Uwo mwenda mwebwe nk'umuryango wa nyakwigendera Assinapol Rwigara murawemera? Ntabwo tuwemera, nta mwenda dufite n'umwe, nta mwenda dufite nk'uko nabivuze, ntawo dufitiye banki, ntawo dufitiye leta, ntawo dufitiye igihugu, ntabwo tuwemera. Mufite impapuro zigaragaza ko uwo mwenda utariho? Urazifite zose, bibaye na ngombwa nubwo hari bitashoboka ko muzigaragaza twazibaha. Ntabwo twajya ku maradiyo tubeshya, ntibishoboka. Impapuro mwahawe n'urukiko rukuru rw'ubucuruzi cyangwa se mwahawe na Cogebanque? Impapuro twahawe na Cogebanque, kuko ubu nicyo kirego turiho, nirwo rubanza dufite, zirahari rwose, bigaragaza ko nta mwenda tuyifitiye. Cogebanque yemera ko mwebwe nk'umuryango wa Rwigara nta mwenda muyifitiye? Cyane rwose. Niba nta mwenda muyifitiye, biramutse bibaye iyo nzu ikagurishwa, ayo mafaranga azajya mu isanduka ya Cogebanque azajya he? Ibyo ntabwo ndabitekereza, kuko ndatekereza ko kamemo batazayigurisha. Madame Adeline Rwigara Mukangemanyi, ndabashimiye cyane kubwa aka kanya muhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane, witeka bahire. Uwashinzwe kugurisha inzu y'umuryango wa Rwigara Maitre Michel Itiyaremye avuga ko igihe atacemezo arabona cy'umucamanza kimubuza kugurisha iyo nzu, cyamunara ibandanya kuri uyu wa gatanu nk'uko byari bitegekanijwe. Yabibwiye Venuste Nshimiyimana. Yego, kubera ko cyamunara ntabwo ihagarikwa n'uyikoresha, ahubwo cyamunara ihagarikwa
n'urukiko cyangwa se n'ubundi buyobozi bwari bwaratanze uburenganzira bwo kuyikoresha. Iyo rero nta cyemezo giturutse muri izo mu ruhande rumwe cyangwa urundi muri izo nzego zibifitiye ububasha cyamunara irakomeza. Mwabase mwamenye ko urubanza rw'ubujurire bwatanzwe n'umuryango wa Rwigara rwagombaga kuba kuri uyu wa kane rwimuriye ku wa mbere ku itariki ya 27. Nta makuru ari nabyita ngo ari ofisiye njyewe mfite mu nzego izo arizo zose, ahubwo nyir'umutungo ubwe niwe wampamagaye ejo ambwira ko hari urwo rubanza. Ibyo n'urubanza rwa mbere narwumvise mu itangazamakuru. Icyo gihe rero jyewe abampaye misiyo, urwego rwampaye misiyo yo kuyikoresha, nirwo mba ntegereje ko rumpa ikindi cyemezo kiyihagarika. Iyo nta kibaye nkabona icyemezo cy'umucamanza gitegeka ko cyamunara isubikwa cyangwa ihagarikwa, icyo gihe nicyo nshyira mu bikorwa. Iyo rero nta cyemezo ndabona kindi, sisteme ya cyamunara irakomeza. Byumvikane neza nk'uko biteganijwe kuri uyu wa gatanu, igihe cyose muzaba mutarabona urwandiko ruvuga yuko cyamunara ihagarara muzayikoresha. Yego. None se ubwo muramutse mukoresheje cyamunara, tuvuge by'amahirwe, ndabyita by'amahirwe, hakaboneka umuntu ugura iyo nzu kuri uyu wa gatanu, noneho urukiko ku wa mbere rukavuga yuko iyo nzu itagombaga kugurishwa, ubwo ngubwo byagenda gute? Wayiguze yayisubiza bigenda gute? Ibyo ntabwo ari jyewe wabijyamo kubisubiza uyu munsi, kuko yaba ari ugukora spekulasiyon ku kintu kidahari. Icyo gihe rero nk'umunyamategeko ahubwo ntegereza ko ikintu kiba, sinkorere kuri za supposition. Icyo gihe icyaba n'ubundi cyazagenwa n'umucamanza. Ariko se birasobanutse ko urubanza rw'ubujurire burebana na cyamunara yariteganijwe rwaba nyuma y'iyo cyamunara nyirizina? Bishobora kubaho. Ubwo se biramutse bibaye nta tegeko na rimwe riba ryishwe? Iyo hari itegeko ryishwe, haba hari n'urundi rwego ruzatuma iryo tegeko ryongera kubahirizwa. Ni nayo mpamvu urubanza rutarangirira ku rukiko rumwe, hariho ingereko z'inkiko zigenda zisuzuma niba hari amategeko atarubahirijwe. Ni nayo mpamvu urega nawe aba afite uburenganzira bwo kunguruza igihe abona hari akarengane yagiriwe. Maître Michel Hitiaremye washinzwe kugurisha ingwate y'umuryango wa Rwigara, ndagushimiye cyane kubw'aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Ndabashimiye namwe, murakoze.